haba ari ibintu bibiri bibiri mu gihugu biramutse bibaye wareba kaba ko kiyonzira igikuzima ihari nta n'umuntu mwazajya muhura atitwaye kabiri leta ivuze ngo gahunda ya gatanya yimuriwe ku irembo uzajya ujyana indangamuntu nimba udashaka umugore urumva uhite ubipfira uhite ushyiramo ubisabe irembo tuzaduhita tugukuramo aho ngaho ubwo ni ku irembo aba ari ku irembo ntaba ari ku irembo ndakurahiye nta muntu hano ibintu leta byayibaho yareba ukuntu ntango zari zihari umuhanga aravuze ngo iyo pasiteri agenda anyagirwa n'imigisha y'abakristo ayoboye ibiri kunyagira ubwo rero urumva filozofi bazanye uri kumva abakristo banza ko imigisha yashobora kujya igenda igira ute inyagirwa mu byavugwaga mu gusenya insengero no kuzifunga by'umwihariko harimo ibintu bitatu kandi bikomeye abantu bagomba kwirengagiza ntagiye mu zindi detaye icya mbere hagaragayeho insengero zifite amacakubiri kuko ntekereza ko biriya bintu Scovia nabonye abantu benshi bamutinye kubera izina afite mu munyamakuru rikomeye azi no kuvuga ibintu neza ariko hariya yavuze ibintu bitamureba kandi abo ari ijisho rya rubanda ni ijisho rya rubanda ariko ntago ari umukristo wa rugagi Scovia yazuye rugagi nkubeshye vuga ngo Scovia akantu yakoze ahubwo rugagi akwiye gufunga ituro muri amvirope rinabyibushye akagenda akareba Scovia mu ibanga aryohereza kuri momo yareba banki akaboherezaho urumva kuko ninde se wari ukizi rugagi ibyo ko numva bimeze nka byandi bajya bavuga ngo nuka tukumukire oya ninde se wari uzi rugagi hese ubwo Scovia na kuko na rugagi nta bantu bagomba gushyirwa ku musitari umwe ninde se ukomeye mu buryo bw'imibende tube mu buryo bw'imari cyangwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi uyu munsi tuvugana Scovia arusha amafaranga rugagi hari abantu imyaka itatu ishize bakoraga ibitangaza bizura abantu ariko ubu ntiyazura n'igikeri byagiye byabikeneye gute nyine ni uko yaragaragaye ahantu imana ijya inyura hanyuma iyo abanyamasengesho banze gusenga no kumva inyura muri leta ikagira ibintu ikosora si insengero zose si n'amadini yose ariko ibintu byo gusenga byari byarabaye iseseme yego ubwo ntago mvuze amadini yose kuko njye ari nk'ahantu nigeze njya gukora ibiganiro umutipe ari guhanura kuri kamera ariko hano hari icyuma noneho akavuga uti katinga agahita abanza agaterura icyuma agashyiramo umuriro akongera akavuga mu ndimi zitandukanye agavuga mu ndimi ndumirwa byatanze muri komenti y'ibyo kiganiro nagize amatsiko yo kuzareba iyo cano cyarebwe n'ibihumbi ijana na mirongo inani amina mukozi w'imana gumamo mukozi w'imana turagukunda mukozi w'imana ni weho wenyine ni ukuri twari twarabuze umuntu uza akabikora neza urumva sha reka nkubwire Scovia uko muzi keretse ingurube yarebye hejuru ntago yasaba imbabazi rugagi ziriya ni inzozi z'imiruho rugagi ari kurota zitazigera zisohora reka nangire mbasuzo ndetse mbifuriza gukomeza kugwa neza aho muri ndetse mbabwira ngo turakunda cyane kandi dukunda n'ibikorwa mutugezaho tubabwira yuko natwe tubakunda cyane nge nitwa Muhire Jason aho akakanya ndi kumwe na Pastor Juste wambaye agashati keza rwose nk'ayagavuye mu ivugabutumwa cyangwa tuganire ku bintu byinshi Juste umeze neza meze neza ariko bitari cyane umusono ko mbona usa nk'uwananiwe cyane ra byagenze ntago naniwe maze iminsi ndwaye yego
ariko ntago nanone meze neza cyane kubera yuko ndarwaje urarwaje birumvikana cyane ntago madame meze neza ariko ubusanzwe umeze neza ko si urwaye wenyine kwa muganga yego ibitaru na byuze abarwaye ariko buriya sinzi ntago njya nkunda gusoma ibira cyane ariko njya nkunda kubwirizwa cyane bavuga yuko buriya ngo akenshi bira mu buzima uyu muntu arwaye nyine bigaragaza yuko aba ari muzi aba ari muzima kwa ko ngo waburi umuntu muzima se gute kandi utarwara ntago byakunda ngo ari kimenyetso kiba kigaragaza yuko wenda niba urwaye umutwe ngo ushaka kuba ngo kubura amazi mu mubiri ngo ibintu nk'ibyo ngo iyo uri kugira ute nyine abaganga bafite uburyo babishyira muri logique zabo yego ariko reka tumwifurize ko araza kumera neza mu izina rya Yesu reka tuve gutyo amen passagiste umaze igihe tutaganire cyangwa se umaze igihe tutabonana aho kuri imihanda haba hari amakuru menshi acicikare cyangwa se avugwa umashaka kugira ngo tuganire turebere hamwe se wowe ubiziho cyangwa se wabibonye gute kuko buri wese abafite uko abifata cyangwa se uko yabibonye mu minsi yashize haje inkundura yo gusenya insengero zimwe na zimwe ni inkuru yagiye ibabaza abantu benshi icyo kiganiro kuko kwa nagikoze abantu baracyumvishe ndetse nyuma yaho haza no kwegerwaho insengero zitwaga ko zikomeye cyangwa se zirimo abakozi b'Imana bafite izina rikomeye aho twaje kubona rumwe mu rusengero uherereza Kanombe ushobora kuba uruzi cyane kundusha nuru rwaje gusenywa ndetse abantu bibaza uburyo rusenywe kandi rusengero abantu bari bazi neza yuko rwari rufite ibisabwa byose wera nkuru wayakiriye gutya cyangwa se wayibonye gute ndabanza mvugaho ikintu kimwe mu byavugwa mu gusenya insengero no kuzifunga by'umwihariko yego harimo ibintu bitatu kandi bikomeye yego abantu bagomba kwirengagiza ntagiye mu yindi mu zindi detaye icya mbere hagaragayeho insengero zifite amacakubiri icyabantu ntabwo bakimenye icyo ntabwo abantu bakimenye noneho nyina hahantu hari harimo amacakubiri icya kabiri haza kugaragarwaho insengero zari ziri ahantu mu baturage yego mu ngo z'abantu nyine ku buryo nta na metero 20 ushobora kubona aho hantu utageze ku rugo rw'umuturage yego urumva ibyo abantu nabyo bajye babirebaho mbere yo kuvuga ko wenda ibintu bishobora kuba byacitse ikindi haza kugaragaramo igice cy'insengero zari ziyobowe ariko ziyobowe n'abatekamutwe kandi ayo makuru leta cyangwa se ubuyobozi bw'igihugu buyazi yego rero ntago dushaka kwibaza ngo uriya muntu kukiba rushenye ahubwo nyine ari imana ntiyakwemera ko rutangwa yego rero kubera yuko nyine ubwo hari ibintu byagenzuwe kandi bigatekerezwaho ntekereza ko mu bihugu byinshi wenda navuga u Rwanda rushaka kuza mu bihugu by'imbere mu gukunda umuturage mu kuba rukunda umuturage warwo guhoza umuturage ku isonga yego bishobora kuba biri mu bihugu biza imbere nyine mu gukunda umuturage mu kumva umuturage atahungabana cyangwa atarengana ntekereza ko babiharanira rero kuba bararushenye twebwe tubibona nk'ishyano riguye ariko hari impamvu yego iyo mpamvu rero kuko tuba tutayizi kandi tubona hari izindi zitasengwa niyo mpamvu wenda yabimwe muri za mpamvu mvuze yego ko uri kubivuga nk'umuntu ushobora kuba warishimiye kuba bararusenyuka ukaba warabyishimiye oya ntago nabyishimiye nuko ahubwo hari ukuntu ibintu biba abantu bagakuka imitima nyamaze batagagombye gukuka iki imitima ubuse nta mataje yubakwa akaribwa amasima tukabona yatangiye kwisatura yarageze mu birere yarasizwe n'amarange tinga zikaza zigakuraho yataje kubera iyihe mpamvu kubera ko ntago bareba ngo niki twakora ngo isanwe kandi byarapfiriye muri fondasiyo byarariwe n'abafundi n'abayede rero nimba n'ibindi byarariwe muri fondasiyo ntago ngenejejwe n'ibyo ahubwo abasigaye tubyigireho wenda tuvuga uti niki tugiye gukosora uyu munsi hadutse indi saga y'uwitwa Bishop Rugagi ndetse n'uwitwa Mutesi Scovia uhagarariye ikinyamakuru cyitwa Urwa Gasabo aho uwitwa Pastor nanjye ngo Pastor Mutesi uwitwa Mutesi Scovia yaje kugaruka avuga yuko
rugaje imodoka agenderamo atagombye kuba yigenderamo ubitewe n'uko urusengero rwafite ashobora kuba yagurisha iyo modoka amafaranga kuyemo akaza yubakisha urwo rusengero bitewe n'uko rudafite ibyangwa rudafite ibisabwa byose mu rusengero nyine rugezweho irankuru bayakire gukenga se wayumvishe gute biriya bintu uruhande rumwe Scovia yaganiriye nabi gute kuko nuburenganzira bwa Juste kuba nasengera mu rusengero rudasakaye kandi mba muri kadasteri kandi uzanyagirwa aha nuburenganzira nyine bwanje eh kugiti cyawe kugiti cyanje nuburenganzira bwanje ariko kandi nanone mu rundi ruhande ibyo yavuze mu mbaganya mwishi bakwemeranye ariko nuburenganzira bwa rugaje urugero wasangana niyo modoka yarayihawe muri gift ariko umuntu agukunda akaba yaguha ninzu yego ahubwo wenda nagatekereje wenda nka Scovia nakamubajije iyo modoka rugaji agenderamo yavuye hehe yavuye mu bice se ni mu maturo ese yabeshya abakristo ese yarayiriganyije ariko nimba ari umuntu wamurebye kubwa amavuta no kubwa imisengere n'ibitangaza kabwo uti ntago kuye kujya ugenda unyagirwa nkuguri ya gatwiki kubana none ari ibintu ugomba kumenya umuhanga aravuze ngo iyo pastor agenda anyagirwa nimigisha y'abakristo ayoboye ibiri kunyagira ubwo rero urumva filosofi bazanye oya uri kumva abakristo banza ku imigisha yashobora kugigenda igira ute inyagirwa ku buryo umukristo munyuraho muri Rangirova ari kunyagirwa wowe utanyagirwa oya niko gaciro nyine ku mukristo k'abakristo bakoze biriya kandi ntekereza ko nta hantu rugagi yigeze asengera wenda ushaka kubona nyine hasuzuguritse wenda kuba dafite nk'urusengero nyine ru tuvuge nka rura rwa rugamba akaba agendera muri iriya modoka ni sisiteme y'abakongomani abafite vewe itaba mu nzu y'ibyatsi ubwo rero ni iyo sisiteme nyine ubwo ntiwamenya aho yakuriye kuko ntekereza ko biriya bintu Scovia nabonye abantu benshi bamutinye kubera izina afite mu munyamakuru rikomeye azi no kuvuga ibintu neza ariko hariya yavuze ibintu bitamureba kandi abagwa ari ijisho rya rubanda ni ijisho rya rubanda ariko ntago ari umukristo wa rugagi ese gusengerewe ni kandi ntago avuga wenda ngo yicara ahantu habi yaba ari umukristo wa rugagi waje kubivuga akavuga uti bazakafunzwe rwose pasteri wanje ubona agendere muri Rendrova ariko tudase ahantu dusengera tudafite intebe ariko uyu munsi wa none akantu yavuze ntago yarakagombye kukavuga rwose none ko uwitwa ko ari umukozi w'Imana we yaje kugaruka mu mvugo yavuga ko ashobora kuba yamusiba mu gitabo cy'ubugingo hariya rero ubundi kuri social media hari umuntu kuvuga akantu niyo yaba kuvuza akantu gasebetse ugahita ubona intambwe yo gutera kugira ngo wongere ugaruke wari warapfuye ariko banza dusobanurira akantu ko igitabo Scovia yazuye rugagi nkubeshye vuga ngo Scovia akantu yakoze ahubwo rugagi akwiye gufunga ituro muri envelope rinabyibuye akagenda akareba Scovia mu ibanga ryohereza kuri momo yareba banka kaoherezaho urumva kuko ninde so warukize rugagi byo ko numva bimeze nka byandi bajya bavuga ngo nuka tukumukire oya ninde so waruzi rugagi hese ubwo Scovia Scovia na kuko na rugagi nta bantu bagomba gushyira ku musitara umwe ninde usukomeye mu buryo bw'imibende tube mu buryo bw'imari cyangwa mu buryo bumwe cyangwa uyu munsi tuvugana Scovia arusha amafaranga rugagi ushingira kuki iyo tugiye kubara ibintu tutaraba no kuri konte uri uburyo cy'umuntu ahagaze nibyo yinjiza rugaje agendera mu modoka rega bigaragara iyo modoka wasanga ara nabuze sante kana yigenderamo ubwo bikoreshwa rero n'umuri kangaye uyibonye mu mugi kangaye ah ubwo shatse kuvuga ko iya Scovia yambutse kajya Kongo se urumva uyibonye iyo kangaye nuva ngo byukuri hari ibintu ukora ukanavuga ukabutabaye umuntu wari wararangiye buri Scovia yakorewemo n'umwuka w'Imana kuko nawe ni umunyamasengesho n'umuntu usenga kuzana kariya kantu nose urabona ko atatabaye rugagi ruba rugagi nawe niyo mpamvu yo kuza kukavugaho hano nose wagize ngo ni izindi muwe atanga ubugingo se rugagi uriya ni Imana
rekareka nukumukanga kugira ngo dukomeze tuvuge rugagi yari yararangiye urabura gushyigikira rugagi kwa umukozi w'Imana mugenzi wawe ko numva uri kumusenya ushyigikira umuntu mu mafuti ibyo nakubwiye ko Scove yambanza nkamubwira hamwe ariko ahandi mu mboni y'abantu bose ibintu Scove yavuze nibyo ubundi abashumba ngenza abashumba bafite amaroji benshi kano natari na ya amaroji umuntu ashobora kuba yabuze yakerewe nko gutaha wenda ajya nk'imusanze arahe akabona nyabugogo ziramufasha isaha agahita yikomereza agahita avuga uti wenda kandi uhukire hari hanze kuzinduka ni ya maroja amwe ya danje nyina amwe ya danje winjira mukajya wumva abantu barira ya yandi guhahandi winjira kuva bahanye inkoyo bari kurira nta wapfuye nta muntu ukubizwe na hantu wapfuye kandi barahari reka nkubwire shaka gusanga ari wapaseri bo barimo Neza reka nkubaza ikibazo kimwe uvuga ngo nakamwubatse nimba uri umushumba turabyemera pe ugafata sare ugakodesha cyase ugashyira mu rusengero kora bene ibyo bintu n'abaruhuka tutabizi wabuze ahandi hantu kura sare yo gusengeramo komera ukabasengera muri sere na byagenze bite none se ni Imana basi ibyo ni ibya kera mwa Serena nago rugajyaye bashuye umunsi nese ni Imana basi wenda yego ku cyumweru Serena nuko yakoze imiteranuro ryo ku cyumweru yabaga ari miliyoni ngenda bize none se ubwo tuvuge ko ari Imana yakujyanye muri sare hejuru harimo amaroji kugira ngo ujye usenga umwuka uzamuka ufate ba bantu ese aho hantu warahageze nuva ngo ntago byaba ari byo nge Scove yavuze biriya bintu ntekereza njya bonze ntago ibya rugagi narimbizi sinkubeshya ahasengera cyangwa n'ahandi cyangwa rugagi yaritegereje avuga ati aba bakristo rwose banjye batazicwa n'iki n'iki urumva kandi rugomba shyiraho ibyumba bya hafi oya hano hafi bashyira akantu k'akabari ubu ngubu business ziri mu gihugu abantu basenga abapasiteri b'abakozi b'Imana b'abahanuzi yego aho kubaka bene ibyo bakubatse amashuri Yo business kazabi yabeneyo. Oya business bakubatsa amavuriro yo si business. Basigaye baziragiza abandi dore na hoteli zabo nsigaye mbona bazamura ngo bemerera abantu kutanywera miki ngo bakanywera miki. Aha. Sinjya mbyumva byo. Erega biriya bintu nuko ni kuri ya nyina abantu duteye. Ariko cyo koze ikiza nuko nyina ibituri mu mutima. Tuzajya tubishyira no ku karubanda. Nyine dusengere mu maroji. Biriya Scove yavuze buriya yanakanze kandi umu pastor nejo hazaza azajya guko buriya yakoreye Imana ikintu gikomeye none se ikindi kibazo cy'akantu ntemeranyijwe nawe nako k'imodoka gusa ariko ibindi yakoze yavuze nemeranyijwe nawe yego kuko imodoka uyu munsi wa none umu pastor ashobora guhura n'umuntu akamuha gift ya costume ariko abakristo bose badafite imyambaro sibyo yego nayifata nka gift rero ariko nanone ni ikibazo gufata urusengero ukarushyira nyine urusengero mu myumvire yacu twese yo twumvisha urusengero turwumvamo ikindi kintu nyine kidasanzwe ahantu ho kubahwa ahera h'Imana ahatagatifu ni nayo mpamvu ubona leta ivuga uti muhatunganye muhagenze neza mutabyujuje ntimusenga kwako naho kuba ngo ubuyobozi bugezaho kwigisha ko Imana ikwiye kuba ahantu cyase kwambarizwa ahantu heza hahesha iyo Mana icyubahiro none ko barimo gukora uwo murimo w'Imana batari kuwesha icyubahiro bizagenda bite hoya none se abantu rega bavoha akajya habandi abantu bavaho akajya habandi abazabikora neza bazabigenza neza nyine ariko ubwo ngubwo utazabikora neza tuzajya tugenda tuvuga turi yari umuhanuzi nubu kandi turabivuga uriye yari umuhanzi uriye yavugaga mu ndimi nyinshi uri Imana yamukoreshaga iki ibitangaza hari abantu imyaka itatu ishize bakoraga ibitangaza bizura abantu ariko ubu ntiyazura n'igikeri byagiye byabikeneye gute nyine nuko yaragaragaye urumva ruvuga ngo yaragaragaye kuko mu myaka itatu Fefimana yamuhaye
ntago yayigenje neza yikoresheje neza ntago yigeze ayikoresha neza rero iyo imana iguhaya amahirwe ntuyakoreshe neza ira yakwambura kuko ibirebo undi muntu ugomba kuzayakoresha neza ikwambura itarano vuga ngo none se bamwe ntibahawe amatarano wayabahaye ntiyaje kuyagenzura uwo yasanze yarayigenzije nabi ikintu yamukoreye yategetse ko bamuhambira amaguru n'amaboko bakamuzirikana urusyo mu ijosi bakagenda bakajya kujugunya rero hari abantu barimo baziritswe insyo mu ijosi bagenda bunamye batazanabyuka ibyo bakora byose uyu munsi none hari abarevera hari ababishop hari abaposo bari kugenda bameze nk'abiyahura babuze nuwo bagwaho nuwo bahirimaho basi wenda ngo batere nk'ingumi ahita mujyana muri ribu avuga uti ngi nkuye iryinyo urumva agenda yikura amenya avuga uti nkuye iryinyo uraryishyura urumva n'ibihumbi 100 basigaye biyenza iyo nuvuga ngo ngarutse kuri Scovia kuri kiriya kintu cy'insengero n'ibi bintu byo gusenya insengero zindi zigafungwa twebwe nyine abantu benshi babirebera mu mubiri cyangwa se bakabirebera mu karengane leta wenda yakoreye abasenga cyangwa abandi bakabireba mu mboni yaba y'ibintu byabaye n'ibiki byaba byabaye bakabirebera aho hantu ariko buriya bimwe ahantu Imana ijya inyura hanyuma y'abanyamasengesho banze gusenga no kumva inyura muri leta ikagira ibintu ikosora si insengero zose si n'amadini yose ariko ibintu byo gusenga byari byarabaye iseseme yego ubwo ntago mvuze amadini yose kuko njari nkano nigeze njya gukora ibiganiro umutipe ari guhanura kuri kamera ariko hano hari icyuma noneho akavuga uti cutting agatubanza agatora icyuma agashyiramo umuriro akongera akavuga mu ndimi zifatanje agavuga mu ndimi bya ndumirwa bwata muri comment y'ibyo kiganiro nagize amatsiko yo kuzareba iyo channel cyarebwe n'ibihumbi 180 Amina mukozi w'Imana guma mu mukozi w'Imana turagukunda mukozi w'Imana niwe papa wenyine n'ukuri twarabuze umuntu uzakabikora neza urumva rero aho ngaho Scovia yavuga nta mushigikiye icyo ntemeye n'ukuza akavuga uti umuntu ugendera mu modoka ya miliyoni 100 ariko nta rusengero agize ute agire azi yarayikuye he ni ikibazo nimba boss wayimuhaye yara mubwiye aho hani hamavuta azajya aturuka yo gukora ibitangaza ejo ndi ntiyajana kana nubwo ibyo biganiro bagiye babyishyura bakabyishyura se nanjye muzayama kumaje kukusanya ibizibite kakavuga uti weho runaka yego warantambye ukoresha imyuka yaha ugira ibi gutya na gutya habajemo comment iba muteraga inkunga mbanyiriye screenshot yabo batazazana ibibazo Vango hari abantu hano twagiye tubona ibintu by'ibitangaza bakora n'ibikundiro ariko bahawe n'abantu hari abantu bafite igikundiro bafite ibitangaza ariko bahawe n'abantu ababahaye bene iyo miti n'ibindi babategeka kunywa inzoga mbere yuko bajya ku ruhimbi babategeka kujya basambana mbere yuko nkakangaye mu kwezi bagira ibintu babaturaho ariko kugira ngo bazamu ariko bene ibyo bintu birarangira uhereye kera kose rero n'abakonikoni bahozeho n'ibindi bintu iki ni igihe cyo kugira ngo Imana itwikurure ntago Imana yakubaka igihugu cy'u Rwanda mu mutekano ngo icyubake mu mashuri mu burezi icyubake mu buvuzi icyubake mu iterambere icyubake mu isuku ngo nticyubake no mu nsengero none se ikibazo gihari none ushaka kugira ngo none nawe wibarize birabujijwe ko uyu munsi umukozi w'Imana adashobora gushinga akabari cyangwa se ngo ashinge iyo loji birabujijwe ahubwo se yaba ubwo ari umukozi w'Imana reka nkubaze nk'ubu mfite akabari kizira nk'ubu mfite akabari nibwo mukangura abantu kure ku busambanyi kure ki iyo byabwenge n'ibiki none se kananjye nkubaze kuki tujya gukora igiterane kirwanya ibyo byabwenge tukibanda mu dusantere tumamo za dondo ubwonko n'umumanura jipo yego na za zamura ndrebe tukibanda aho hantu kuki tutabikora muri karitsiye ni ukuvuga ngo nimba uri umupasiteri ufite loji Nyabugogo ukategura igiterane cyamaganye iki ibiyobyabwenge mu yandi magambo ni nk'uko ubona umukristo
yashize inzoga muri butike ubundi kwese ku bantu bafite imyumvire iri hejuru hari uko itabyumva ariko nkatwe twigishijwe covid ari umukobanya kudakwiriye guha ikintu umuntu utaryaho bigoranye kuzankomveka kuri muri business uzameze nka wa mupasteur uvuga ngo mwumve ibyo mbabwira ariko ntimurebe ibyo ngira nte nkora none se ubwo nkubwirije kureka ubusambanyi muri iryo teraniro harimo abantu barindwi narongoye ubwo hari ubwo bari gufashwa bari gutekereza ibiki rero abantu bihangane bagiye babarongora mujya gusenga bagenda babarongora musubira muri korali bagenda mwihanganira ibintu byose by'impinduka muzajya mugenda mugira ute mubona kuko ibyo byateye umujinya imana urumva umuhanuzi wese uzamucunga cyangwa umuntu yaje kuri YouTube ari umuhanuzi cyangwa iki niwibeshe ukamukoresha ikiganiro ntupininge nimero ye agazagaruka azana kubwira uri mu rugo ugisohoye ikiganiro kuki utanshyiriyemo nimero iyo nimero arayishaka iki kweri yaje kwamamaza ubutumwa bw'Imana ariko ngiye ndumva cyose nese niwe wamuhaye ako gafanta koko oya kandi agakeneye ntabwo ikibazo ari agafanta yakariye ahandi akarya n'ahandi yabonye ko bya bintu bishobora kugira ute habuze uko aka kantu njya nkibagirwa kubabivamo ni ukuvuga ngo rero ntabwo abantu baje hano kuri social media kubwira abadukurikirana iki imana ahubwo nabo baje mu zindi nyungu bamwe zirabahira abandi zibajyana mu nzu y'imbohe abandi nyine bazi niyo mpamvu ntago kwa rugagi agifite urusengero hano mu mujyi ntago bari gutungaho kamera umwanya wo guhana utaragira ute utaragera ngo bikatangaza cyangwa se ngo bature ye ibitangaza bibeho cyangwa se nabo yikorereye mana yari abajya manje ese ko urusengero bajyaga barya saa munani saa sita umva sha hariya hari uza amazi yabaga afite ifoto ariho ya niri yabaga ariho ifoto ya rugagi uzamayero yaguraga uzamayero yaguraga wese kovi agatekereza ngo imodoka yavuye he ariko ngo ni kado bamuhaye ngo umunyakenya yamuhaye niyo makuru numvise sawa rero nyine uri kumva hari urwego abantu bageraho barubatseho ibinyoma ikiza cy'ikinyoma ari ikintu nyikundira kijya kigeraho kigahananuka ntabwo gishobora gutumbagira ngo kizagere iyo kigere kigeraho kigahananuka hari ibintu Imana ibona byarenze amaso y'abantu ko babibona igakoresha ubuyobozi bukabibona ubu nibyo birimo kubumbaho kano kanya nibyo biri kuba nyuma y'ibi bintu uzajya ubona hari n'ahantu abantu bazajya basengera ari batanu byemeye ibyo rero ni ibintu byumvikana haraho imana igera igakoresha icyo bita ubuyobozi yego kandi ubuyobozi bukaza bugashyira ibintu mu buryo nyuma y'ibi bintu nibyo nari nkubwiye hazabaho n'insengero zicaramo abantu 30 urumva babe barimo basenge bafite umuyobozi ariko hari ibintu imana ikora kugira ngo igire ibintu ikubura kuko man ubuteka mutwe cyangwa se ibindi bintu byishingikirije kuri ibintu byo gusenga byari bigeze kure kandi byari bifashe indi ntera ku rwego rukomeye none se ntabwo igihugu cyangwa abanyamasengesho ntabwo cyakwanga gusenga ngo gitegure Rwanda shima Imana kinaho abantu stade yego cyari kubabwira uti mugende muri Yeri Kariyo stade nuko nabonye abantu ngo babyina wumva mana yanjye nabonyemo mu video y'abantu barimo kubyina oya hari abantu bigendera urabona ikira gikorwa nyakuwa perezida wa Repubulika Paul Kagame yadukoreye giteye ubwuzu hari ntago hagiyemo abantu babarokore gusa urumva n'umuntu waruvuga kuti ko niki kizanyije muri stade ari uburu nawe nyine abantu bafite uburebure butangaje nabo bari bahari benshi yuko nyine n'ubwo hari abantu baba uti iriya stade nzayigeramo ubu hari umuntu wicaye areba bike arena inyuma gusa ariko avuga hari ahantu imbere hasa gute rero hageze amahirwe kugira ngo habeho igikorwa cy'ubuntu kandi ashobora kuba yumvishe cyagaragaye
yajya yose rero hari abakubitaga madanse n'ibindi yishimiraga ibikorwa twageze yishimiraga gushima imana nta mupaka kwishima ibikorwa gushima ibikorwa nyine igihugu cyagezeho kandi kibikoreye abanyarwanda tubikesha imana n'igihugu uwitwa rugagi nawe yaje kugaruka avuga ati Scovia rwose wanyubahutse cyane cyangwa se wanyinjiriye cyane kubera ko nago wari gufata nago ufite uburenganzira bwo kuba wambaza imitungo y'ibyo nuze cyangwa se byo kujya kugenzura amazu mfite muri Canada ngo ufite hehe ibyo bintu rwose wanyinjiriye cyane aho bivugaho iki nibyo navuze nyine niko kantu kabayeho yakoze katari keza ariko ahandi uko yabiri yabikoze byari byo bya bikomeye kuba ndi umupasiteri mbwiriza abantu ijambo rivuga ngo ku kimwe muba mu mazu meza ariko mu nzu yanjye byari babaje rero ku mupasiteri ufite amataje arindwi nuko yinjiye nyine mu aho hantu yinjiye niho nge numvishe yarengereye ariko kuki wabona n'urusengero rwakira abantu igihumbi urumva ubwabyo nyine ni ikibazo hari ibintu duhita twese dutekereza ni inyungu ze hari ibyo ari gukuramo kugira ngo azasige umuryango we wubakitse ahantu heza ariko ku birebanye n'inyungu z'itorero ntago aricyo yaharaniraga ubu ino nambara cyangwa se iterano ry'amagambo rizarangizwa n'iki hari umuzasa imbabazi undi sha reka nkubwire Sikofi uko muzi keretse ingurube yarebye hejuru ntago yasaba imbabazi rugagi ziriya ni inzozi z'imiruho rugagi ari kurota zitazigera zisohora rugagi urabona azasaba imbabazi Scovia Scovia we ntacyo yagize rugagi nako rugagi ntacyo yagize Scovia kumushinja ngo afite amaroji n'ibiki byose ngo acuruza oya oya rugagi ntago yasaba imbabazi Scovia ko ntacyo yamugize nibyafatwa nko guharabika umuntu mu buryo bumwe cyangwa ubundi urumva aho ngaho amategeko birimo yakora akazi ariko urumva rugagi byari kuba byiza akajya kurega Scovia iyo abatamushubije ariko yamushubije nyine bose n'abashobizi imana naje gusanga komantere nyinshi zari ziri ku mbuga nkoranyambaga nagiye nsoma zitandukanye zose zibasira umuntu witwa rugagi bavuga ati rugagi rwose n'ubundi icara bikurenga rwose uri umuhemu buriya umwe sikoro ibintu nk'ibyo niko abantu bahemukiwe n'abari abagabo bari benshi abari benshi kandi kubwo kwibaka kw'igihugu na masosiyete akora amatelefone abasige umunyarwanda udafite smartphone ni ku kigero kiri hasi ntago bikimeze nka mbere abo bahemukiye babaka amaturo nibo bari kugenda bakabahaba ehe nanjye avugo nayo ngiye kubivuga nibo bari kugenda nyine muri comment bakabahereza nyine ato mugabo kuko barabasengeye barabazi abantu bari kwandika muri comment bazi ubuhemu bw'aba bantu kabiri urabona Scovia ntagarangiza izina rye cyane ku rwego rwo kuba umuntu atamukunda cyane ko nibikorwa akora byinshi hari aho tugenda tubibona nyine bikaba ngombwa rero kuwo muntu niyo yakuvuga ari mu makosa wubwe wenyine yahita nyine twaza tuvuga uti wakoze niyo twatubona ari mu mafoto niyo twatubize ikintu yakoze ko atari cyo twaza tumushyigikira kuko nyine tumuzo n'ubundi gukanda ahababaza ntago Scovia yajya avuga ikintu adakanda ahababaza najya aheza oya akanda ahababaza nicyo kibazo cye nyine nawe aragukanda ukabyumva ubwo bivuga ngo rero bano bantu ubwo bagomba kuziyunga cyangwa natwe tukabona isagira rangi tutazi oya isagi zarangira ntawe uhuye n'undi urumva uzi bari abatipe buriya ni nka peri na reyo se rugagi rugagi yaba nka reyo byasaba ko bahuzwa n'igasogi byasaba ko oya wenda gasogi na peri byakina umukino wa gishuti ariko buriya ngo mu mateka ariko ejo ndi barawukina cyagiye tujya muri stade ariko ubundi uretse leta nyine ihuza abo bantu ntago ngo bo bwabo bashobora kwipangira umukino wa gicuti ntago bahuriramo n'ibibaho rero Scovia na rugagi ni nk'izo kipe ntago bazahura yego reka buri wese afite icyatuma adahura n'undi none ko ndi kujya mbona hari kujyaza amasaha atanu kayejo ngo nkumva ngo umukozi ngo akoraga ko ari runaka ngo azanye ngo iki ngo ibimenyetso ngo iki birabyo biraza gusiga iki nyine ikikwereka ko abantu dufite ibintu byinshi mu bwonko
nabonye ari ne gahongayire yasubije kare yakana ase burabya bikwiye eh niho niho nyine niho biba bigaragaraye ko umuntu abari muri showbiz ariko atayizi niho biba bigaragaraye ko umuntu tumwita umustar ariko atari we urumva niho biba bigaragaraye ko umuntu tumwita umugwiza tunga atari ntanaya afite ubundi uriya mwana kurara ari ne gahongayire ari ne gahongayire niyo yicecekera nese umwana wabyaye we ntakora amakosa ukahamagara ari guti muze mu muntwarire baramutwara rwose ntanzwe umukozi wo mu rugo ntago icyo ari igitangaza nonese ubu ntabakozi wo mu rugo bagenda bavuga ibyo mu rugo bitabaho akagenda avuga uti ruriya rugo buriya ninjoro yo bigeze bararwana urumva ikindi ari n'igihe umuntu ari abantu batazi najyaga ngiranga ari ne gahongayire yuzura mwuka wera nimba yaranamwigeze bishobora kuba yaragiye kundi ufite mwuka wera kugira icyo bitina kandi mu butumwa bwivuga butumwa oya nyine dore ikibazo gihari ubundi ntago yagasubirikanyije nuriya mwana yari kwicecekera kuriya yari yagize ute yari yacecetse kuko nimba ari ne gahongayire atarankorera ubugome nari kuza nkamwita ubugome ibishoboka ko ntarabona iyo nzoka yikenyereye mu mayungu yungu asakiye umuntu w'umugore akenye inzoka gute nyine nari kuza mvuga ngo ari ne gahongayire yagira inzoka gute nuvuga ngo ibintu bya ikindi inzoka urya umuceri inzoka urya irya umuceri izi sitori mwoka byaramwe uzi njya kugira ngo ndi ane gahongayire nsubize uriya mwana nsubize n'abantu buriya amakomenti niyo yamusajije njyewe ubwanjye nari guhamagara kuko n'umunyarwanda ufite uburenganzira mu gihugu nkavuga uti ibyo bintu birimo biranyangiza uwo muntu wabibonye akazani ubusa uriya mwana ari kuzana ifoto y'isorori iri mu inzoka kandi ugarabika umuntu urumva kandi abantu bahita babifata ehe social media hari abantu bahita babifata nk'ibiri byo kuko iyo turi hano ku mbuga nkoranyambaga tuba dufite abadukunda ariko dufite n'abatwanga rero abakwanga iyo banditse ari igihumbi ko basanzwe bakuze ubusa njyewe ngira umujinya ni ibintu nzi siko ngira umujinya ntabwo nkeneye ko umuntu azabimvugira ahubwo igihe cyose ngenda ku kantu kambayeho ndi tasiyo yo kuvuga uti hari aho bigera bimeze uko nkanabisengera rero ari nakoze ikosa gusubiza uyu mwana ntago yakagombye kumusubiza ntago yakagombye kumwitaho nta nubwo yakagombye kumuha umwanya yari kwikomereza yagaragaje urwego rwe yego nyine hariya nibyo nakubwiye ngo hari ukuntu hano abantu baza tukavuga ngo ni abasitari tukanakangarana ariko akantu kamubaho tugahita tubona ko nta n'umujyanama agira kandi ubundi abantu mwagize izina riremere mwakagombye kugira n'abajyanama mwishyura nk'abambonyi bakagombye kugira abajyanama bishyura nk'aba Theo nk'aba Bruce Melody nk'aba Bayago aba bantu bose bakagombye kugira abajyanama bishyura ndetse byaba by'umwihariko bakaba ari n'abaganga urumva kurya bizi neza ko kuko amuhemba akamugira inama akanamukaruma akajya yumva ibintu amukaruma ni gute ushobora kuza undi hari ibintu umusitari warangije kwimenya atakaje kuvuga hano kuri izi mbuga nkoranyambaga rero Aline nawe hano yakoze amakosa akomeye aremereye uriya mwana tutazi yava tutazi iwabo tubonye ejo yaba yivuriye muri gereza koko avuga uti wegera mikora agatitira avuga uti reka nze nzamukire ariko mana kuki bundi mutiga ngo mumenye umujyama yarahubutse ejo bundi ubu ntari mu imyaka itatu abanditse comment uti turi kumwe tukuri inyuma ubu bari kumwe hari n'umujye murira mageragere si yahubutse akazi uti njyewe nanyweye amaraso ya Paza Théogène naho twayanywereye hari hagize ute hari hahari ngenda hazi hari n'abantu twari turi kumwe ngenda mbona gutya gutya bari kumwe hehe ntageze hari uti naratwikaga hari abantu rero kandi hari abantu bahise babisingiza hari umuntu ukwicaza akakumvisha ukuntu runaka aroga runaka yambariye ku giti runaka nta adasenga nk'iyo tugeze mu bintu byo gusenga runaka ariya amafaranga afite ayakura ikuzimu ariko ayikuzimu bakurangiye my friend nawe ukayakurayo ayikuzimu reka nkubwire ikuzimu haba ari ibintu bibiri mu gihugu biramutse bibayeho wareba kaba koko iyo nzira ijya ikuzimu ihari nta n'umuntu mwazajya muhura atitwaye kabiri leta ivuze ngo gahunda ya gatanya
yimuriwe ku irembo uzaje ujyana indangamuntu nimba udashaka umugore urumva uhite ubipfira uhite ushyiramo ubisabe irembo tuzaduhita tukukuramo aho ngaho ubwo ni ku irembo aba ari ku irembo ntaba ari ku irembo ndakurahiye nta muntu hano ibintu leta byayibaho yare ukuntu ntango zari ziha urumva sanga abagabo barabaye abasore bose ya ewe ubuze ubundi hari ibintu bibaho musiste uko namubonye uriya yabona inzoka akaguma mu rugo uriya yabona inzoka akavuga no kuri iryo zina wowe wabona umuntu inzoka imwubaha ikaza mu isoro rukaza gutinyuka iryo zina arewe utanakijijwe wagize ubwoba se yaje uko tutabona zimuteraza ubwo se wamvuga mfite inzoka nakohereza igihunyira none urumva ni ibintu nyine biba biri aho bajya amabaza bategura urabizi n'abanyamakuru hari abanyamakuru nabo usanga nyine ashobora kugufata akagutegura yamara kugutegura akakwicaza akakuganiriza ikintu yamara kukuganiriza ikintu ukajyaho ukavuga hariya wamara kuvuga ariko ntakubwira ingaruka kuko niwe ho wabivuze kandi noneho no mu kukubaza arimo gucomeka uburyo ki ubivuga hariya ndiranine gahongayire nari kukavanga izina ryanjye neza nk'umustari nk'umuntu uri mu bubiligi igihugu kibizi nanavuze nta n'umenya ahantu bibereye kuko hari uburyo ntago imana ishaka kwanika rine gahongayire yamwanika ikoresheje uriya mwana rero hari ibintu tujajinga biba bidakwiye ngo yarananutse ngo yarabyibushye ni uburenganzira sinjya numva ngo hari abajya amajya kubagisha inda ibibuno amabere bisigaye bikorerwa mu rwanda ibiki byose mu rwanda naho barabikora mwese nimba hari abagabo bashatse abagore bafite ibiro 40 bashiduka abagore baba bageze mu biro 100 ubwo abo bagabo nibohereza abagore babo kubagisha aho izo nda kuko yanze gutandukana na uramushakira iki wanaga kure umuntu wese azabazwa ibyo yakoze gisa reka tugane ku musozo ni iki wabwira abadukurikiye kano kanya tugana no ku musozo icyo nabwira abantu badukurikiranye nonaha umuntu wese ukurikira social media nimba utayizi reba umuntu uyikwigisha ujye umenya uko utwara ibiganiro n'inkuru ubona hari abantu nko ku nkuru za sabe mfite hano amavoyisi aba mama bampamagaye barira nguko uvuze ngo buriya sabe ngo yabikoze none se sabe nta mubiri afite kuba yabikora niba ufite umugabo akaba guca inyuma ukaba ubizi sabe we yambaye iyi antibare ushobora kuvuga ngo ntiyabikora ahubwo ni iki gitumye upanika ugashyuha ubwonko ngo yabikoze abikoze bigutwaye iki nta na kimwe rwose hari ubwo ari ibyawe yajyanye buri muntu wese afite ibyo arwana nabyo nyamuneka tugana ku musozo abantu bose bafite ibyo bibazo cyangwa se bakeneye no kuruhuka mu mutwe bajye baza hano turi mu Nyakabanda kuri Urban Breeze bagufitiye serivisi zitandukanye zirimo nka sauna n'amasanzu na steam aho bagufitiye poromosiyo ukwezi kose utanga amafaranga angana n'10,000 byonyine ukaba wahabwa sauna na steam ukaza ukota ukaruhuka mu mutwe stress zigashira ndetse ukagira n'ubuzima buzira umuze nimero yabo telefone ukeneye kubahamagara ni 0794-2690-986 muzaze tuzabakirana urugwiro jite wakoze cyane murakoze cyane